Haleluya. Mubwira mugenzi we ngo haracyari umugombozi. Amen. Thank you, Amen. Ya muri Ecclesiastes 10 ho habivuga neza, hakavuga ngo iyi nzoka ibashije kukurya ariko umugombozi ntabe yabashije gukora kare, ngo none hiyaje nyuma abagikora iki. Ariko Imana ishimwe ku bwa Kristo Yesu, kuko we niyaje nyuma arabikora. Haleluya. Ndashaka kugira umuntu umbwira ngo Yesu ntabwo akererwa. It's not too late. Amen. Ese murakundanye? It's not too late. Amen. Amina. Amen. Haravuga ngo reka mpasome mu Kinyarwanda ngo dore ngo ngiye kohereza inzoka n'impiri muri mwe zitagomborwa. Nivuga ngo ikintu Imana igiye kugukiza ni ikintu kitagomborwa, kidashaka kugomborwa, kirimo ubumara butabasha gushira. Ariko Yesu agiye gukoresha supernatural power kugira ngo izo mbaraga zose zari zaragutsikamiye zibashe kukuvamo mu izina rya Yesu. Amen. Ngo giye kohereza inzoka n'impiri ngo muri mwe ngo zitagomborwa ngo zibarye. Ngo ni kuiteka avuga ngo ye baba we ku murongo wa 18 ngo ye baba we icyampa ihumure ryo kumara umubabaro, umutima wanjye urihebye. Nimwumve ijwi ryo gutaka ko abantu banjye riturutse mu gihugu cya kure rivuga riti mbese Uwiteka ntari Siyoni. Gira mugenzi ngo ariko Imana ntabwo ikiri kumwe natwe, ntikiri Siyoni. Amen. He's still with Hallelujah. us. Gira umuntu umbwira ngo God is still in Zion. Imana yacyari Siyoni. Amen. God is still in Zion. Hari igihe umuntu aca mu bigeragezo byinshi cyane akumva Imana isa nkaho yamuretse, akumva ntazi niba koko Imana ikibasha kuvugana nawe. Ese Imana ibintu ndondacamo urabizi, uracyari kumwe nanjye, ariko aje kukubwira ngo izo nzoka zakuriye sinzi imyaka zimaze zikurya, izo nzoka zaroherejwe, mwabibonye ko atari Satani wazohereje, Imana yonyine. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Niyo yazohereje, ariko iravuga ngo haleluya, muri Siyoni haracyariho ukuboko kw'Imana. Muri Siyoni haracyari Imana ikiza. Imana igiye kuza muri uwo muryango wawe. Sinzi inzoka zimaze imyaka ziri kukurya, zakuririye abana, zakuririye akazi, zakuririye amahoro, ariko Uwiteka arakubwira ngo nubwo zitagomborwa, ukorana n'abantu bameze nk'inzoka zitagomborwa, ufite inshuti zimeze nk'inzoka zitagomborwa, bafite ubumara, barakwica buri munsi, ariko iri joro Imana ije kukubwira ngo humura mukobwa wanjye, ngiye kugukiza, ngiye kugukiza, ngiye kugukiza. Thank you. Fiona ntabwo uri washe kunsemurira. Genda wicarire mukobwa mwiza. Yesu ahabwe icyubahiro. Haleluya. Tuzaba tusemurira abandi bavuga izindi ndimi nyuma. Amina. Yesu ahabwe icyubahiro. Haleluya. Yesu ahabwe icyubahiro. Ese murahari cyo ntabwo muhari? Ndashaka kureba niba ufite attention, urizeye ko Imana ibasha kugukiza icyo gikomere kimaze imyaka. Aha hantu muhitondere kuko harakaze. Ni Yeremiya umuhanuzi w'Imana. Abantu bazi ko bazi Yeremiya cyangwa se basoma amateka ya Bibiliya ari muri major prophets, mu bahanuzi bakomeye cyane. Ariko mu buhanuzi bwe Bibiliya ivuga ko he was a weeping prophet. Yari umuhanuzi uririra igihugu, uririra igihe abantu bagiye mu bigirwamana, uririra abantu batangiye gutandukira, urira kubwo abantu batangiye kuva mu masezerano cyangwa se batangiye kuramya izindi mana. Icyo gihe rero igihe Imana yarakaraga, hari igihe habagaho ibintu runaka. Yesu ashimwe cyane. Yesu ashimwe. Bwira mugenzi ngo warabaye victime w'inzoka ariko uyu munsi Imana iragukiza. Mfite ijambo rivuga ngo haracyariho umugombozi. Ese wagize umuntu hanure uti haracyariho umugombozi. Haravuga ngo kuki banyendereza bakandakarisha ibishushanyo byabo bibajwe n'ibitagira umumaro by'inzaduka. Kuri 20 isarura rirashize. The harvest is past. Isarura rirashize. Iki irashize kandi tudakijijwe. Isarura ryaratambutse ariko gukizwa biranga. Abandi baratabarwa ariko jye nsigariraho kubera inzoka. Abandi babona umugisha ariko nsigariraho kubera inzoka. Isarura riratambuka. Harvest. Sama na iraza iratambuka. Ete mu gifaransa sama iratambuka. Haleluya. Ngo byose birarangira tudakijijwe. Haleluya. 21 ngo mbabajwe n'umubabaro w'abantu banjye ndirabuye. I'm black. Mu bisome mu cyongereza haravuga ngo ntabwo bavuga ngo I'm dark, haravuga ngo I'm black. Ndirabuye. Amina. Kwiheba kuramfashe. Uyu ni umuhanuzi w'Imana, ko umuhanuzi ahari kugira ngo afiringe atmosphere iri mu bantu, ahari kugira ngo afiringe uko abantu bamerewe. Ati ndumva nirabuye nkurikije ko isarura ritambutse, uriya mukobwa adatabawe, nkurikije ko isarura ritambutse, uriya mukobwa Imana yahaye isezerano ridaciyeho, ndababajwe nuko isarura ritambutse. Iri sarura rishobora gukora no ku bandi basubijwe, nabahaye umugisha, nabagiriye neza, bamwe nabahaye amahoro, ariko babona isarura ariko riratambutse ariko ntibakijijwe. Iki kintu gituma isarura ritambuka
birambabaje, binteye kwirabura. Mbese i Galeyadi nta muti womora uhaba? Kuki uruguma rw'ubwoko bwanjye rutakize? Mbabajwe n'uruguma. Ese nta muti uhari uri muri Women Foundation Ministries? Ese amaterano babamwo kwa kabiri, kwa gatanu, ku cyumweru nta muti womora uhari? Ese mu banyarwandakazi nta muti womora uhari? Ese mu matorero y'u Rwanda nta muti womora uhari? Niki gituma abakristo imyaka za seminaire ibintu byose bakaza bagaterana bagafashwa, umwanya mutoya bagasubira inyuma, umwanya umwe bakanezerwa, undi mwanya ugasanga bamanutse? Ese biraterwa niki? Ndumva nirabuye nuko abana banje bababaye, bafite uruguma rudakira. Ariko hari inzoka zamanutse, izo nzoka zitagomborwa zinje mu bwoko bwanjye, bakarya ntibahage, bakajya mu birori ariko mu munezero ntiwinjire imbere mu mutima, bagasa nk'abakonje kandi bibasusurutsa bihari. Shiraka satolia bababa. Ibi bintu bituma batabasha kunezerwa, ibintu bituma isaro ariza, amakonta aruzuye ariko ntibanyuzwe. Barabyaye, bamwe bafite abana 4, barababyaye, abandi barazamura ibyifuzo byo kutabyara, ariko bo dore barabyaye, ariko imbeho ntirashira, agahinda ni kose, umubabaro wose mu mutima. Baraza bagasenga, yewe bajya no mu mwuka, yewe bavuga no mu ndimi, byose bikaba, ariko mu mitima yabo ntabwo banezerewe, haracyarimo ibiguma kubera inzoka. Gira umuntu umbwira ngo Imana igiye kugukiza inzoka yo kwambuye amahoro yawe. Ngira umumama umbwira uti Imana igiye kugukiza inzoka yo kwambuye amahoro yawe. Iyi nzoka ishinzwe kugutwara amahoro, iyi nzoka ishinzwe kugutwara umunezero. Bibiliya ivuga ngo umunezero w'Imana nizo mbaraga zanyu. Icyo kintu gituma utanezerwa, icyo kintu gituma useka saa 2 nimugoroba ukabyimba, kiraturuka hehe? Hari inzoka irimo indani, hari inzoka ikubuza kunezerwa, hari inzoka yaje irakuruma. Ariko iri joro Imana yakubwira ngo humura, Yesu amanutse mu rugo rwawe nk'umugombozi, Yesu aje muri ako kazi nk'umugombozi. Hari abantu bifuza ko Yesu abagombora. Haleluya. Gira umumama umbwira umufashe guhanura uti Imana igusubije ibyishimo byawe bya kera, igusubije amahoro yawe ya kera. Icyama ukumvira ijambo ubashije kuryumva, ari umuti watahana muri biteraniro. Bene data, hari amavuta ava mu ijuru atuma tugira umunezero. Si umunezero tugira muri women, ni umunezero dutwara mu modoka, ni umunezero dutwara mu guhaha, ni umunezero dutahana no mu ngo zacu. Uwo munezero Yesu arawutanga, ariko kubera inzoka zitagomborwa, ukagerageza bikanga, izo nzoka zikakuruma, umutima ukawushaka mukawura. Ariko muri iri joro hari imbaraga z'Imana zikubwira ngo haracyari umuti. Hari umuti ugiye gukiza abagore bababaye. Haleluya. Hari umuti inshuti z'Imana. Kuri 22 ngo ye baba we ndabikunda cyane mu cyongereza, ngo ye baba we, ngo icyampa umutwe wanjye ukaba mwiriba ry'amazi, n'amaso yanjye akaba mwisoko y'amarira, kugira ngo ndire byibura mbona amarira, ndire ku manywa na nijoro, ndirire abantu banjye bishwe. Ariko ahantu haravuga ngo daughter of Zion, umukobwa w'i Siyoni. Haleluya. Yesu ashimwe. Amina. Haravuga ngo is there no balm in Gilead? Ese Gilead nta muti uvura uhari? Ese nta mu physician uhari? Habuze byibura physician, habuze umuganga wabasha gukiza aba bantu. Haleluya. Ibi bintu bituma baba muri korari ariko ntibanezerwe muri Kristo neza. Ibi bintu uyu mubabaro ubabaho, ntutinye ko bigishije, ntutinye ko bakoze umurimo w'Imana, ariko bikaza bikababamo mu kanya gato ukabona ameze gutya ko mu kanya gato byahindutse. Nshuti yanjye nje kubwira ngo hari igihe mu buzima bwawe haba harimo abantu byanze bikunze niyo wasenga, abo bantu uzahura nabo mu buzima. Ni abantu bameze nk'inzoka mu buzima bwawe, ni abantu bakwiyoberanyaho, ni abantu bakubwira ngo turi kumwe, ariko mu kanya gatoya bariho barakuguguna, bakakwereka ko bagukunze ariko batagukunze, bakakwishushanyaho ariko atari ibyo, bakakugendaho. Aba bantu ntabwo barambirwa, kandi biravuga ngo tuzabana nabo. Biravuga ngo dore ngo mbohereje nk'inama mu masega hagati, in the midst, hagati yazo muzababamo, muzaturana, muzakorana. Ariko Yesu agiye gushira umuti muri wewe, ugiye gutuma ibyo byose bishaka kukuryagagura bishyirwa ku ruhande. Niba uri umuntu uzi neza ko Imana ibasha gukiza, ngira uwo mukobwa uri iruhande rwawe, Imana igiye kuguha umuti ugukiza. Hano ndumva imbaraga z'Imana. Haleluya.
Imana yashaka kudukiza. Bene data, inzoka iri wise. Inzoka ikintu cya mbere ntabwo igaragaza ikora manifestation ya presence yayo. Ntiyizi ku manifesta kuko ntikumenyesha ngo nahageze, ntikomanga. Can I preach? Abagore, inzoka ntabwo zikomanga. Inzoka ishobora kwinjira mu rugo rwawe. Inzoka yinjiye mu rugo rwa Sara. Burya Hagari yinjira mu rugo rwa Sara. Ntabwo ari Sara ntabwo ari Hagari wari winjiye. Ni Egypte ko yari umu Egyptienne. Burya hari hinjiye Egiputa mu rugo rwe. Ushobora kubona ngo ni umuntu winjiye kumbe ari Egypte yose. Kuko atekeyemo Egypte, inzoka irinjira. Haleluya. Iyo nzoka ikurimo ituma umunezero utagwira. Iyo nzoka ikuzaho ituma ibyishimo by'agakiza bitagwira. Bene data, biravuga ngo muzavoma ibyishimo ngo ku mariba y'agakiza, aho naho muzabivomera. Ntabwo birivuga ngo muzabivomera handi, ni ku mariba y'agakiza. Aka gakiza twakiriye ko kaduhaye amahoro. Aka gakiza twakiriye ko gatumye tunezererwa umwami. Niyo yaba ari mu birayi bidakaranze, niyo yaba ari mu bintu bimeze nabi, ariko ikintu gituma umunezero wawe udahari, utagwira, kirava hehe? Izo ni inzoka ziri hirya no hino, ariko naje gutegeka mu izina rya Yesu Kristo kugira ngo Imana yo mu ijuru igukize izo nzoka. Iyi nzoka itaratimye umukozi w'Imana ntiyatinya Paulo. Haleluya. Ntiyatinya Paulo mu byakozwe n'intumwa 28 ngo tumaze gukira tumenya ko icyo kigwa cyitwa Merita. Haleluya. Ngo abantu bo muri uwo mudugudu les barbares, ngo abantu baho hantu les barbares ngo bari abantu batajijutse, bariko babantu beza, ngo bagaragaza kindness, bagaragaza gentillesse irenze, ngo bamuzanira inkwi, baraza baracana kugira ngo umukozi w'Imana imbeho yari murimo ishire. Bari baje kumumara imbeho, bwa mugenze ngo igihe utangiye gushuha hari n'inzoka yivangamo. Haleluya. Ese murashaka twige? Murashaka kwiga ijambo ry'Imana? Haleluya. Bashiraho inkwi, barazegeranya. Inkwi zimaze kwegeranya baracana. Bamaze gucana, muri za nkwi bazanye hazamwe inzoka. Ndashaka kubwira ngo hari abantu ubona mu buzima bwawe basa nkaho baje gucana, koko ni inkwi, ariko muri izo nkwi harimo urukwi. Harimo urukwi rurimo inzoka zitagomborwa. Umuapotre muzima werekwa, umuapotre uvugana n'Imana, ariko bazanye inkwi. Mu nkwi hajemo inzoka, vipère, bwamugeze ngo n'indi n'urundi rwego. Izi ni inzoka zizana inflammation, ukajya ugasanga ibintu byarabyimbye utazaho byabyimbiye. Kandi ikindi inzoka ikuriye abariwe n'inzoka, hari amaraso menshi mubona. Hariyo mubona ni kuvuga ngo ni ikintu cyakudomye, ariko urebye urakibura, ariko ugapfa kubona uri kubyimba utazaho biturutse. Ukabibona muri results, ariko udashobora kubona ahantu byakuririye. Ibintu biriho birakuryagagura, ukabona ibintu biranze, ukabona business iranze, ukabona mu rusengero biranze, effort zose ukora ukabona biranze, ariko utazi ikintu cyakwivanzemo, utazi ikintu cyagucengeyemo. Uyu munsi nje kubwira uwo mbuka wacengeye, uyu munsi nje kubwira ku buzima bwawe, ndakubwisha ukuri. Reka shatoli ya basandoli ya bababa, wakwishushanya, wakwiroberanya, ariko wita ku uyu munsi arasa kugutsindira inzoka zitagombora. Gira umuntu umbwira ngo hari umugombozi. Aba women, haleluya. Hari abagore bari muri iteraniro bari bagiye kwirukanwa ku kazi, ariko kubera ko Imana izanye umugombozi, Imana irirahiye, ntabwo bazabirukana muri ako kazi. Ndababwiza ukuri. Haleluya. Gira umuntu hano iruhande rwawe uti Imana irirahiye. Haleluya. Irategetse muri iteraniro ngo nje gukora ibitangaza. Ntabwo ari bwo bwa mbere inzoka ziteye, no mu butayu zarateye, no mu gihe cya Mose zarateye, zirya Abisirayeli mu rugendo, ariko Imana ibwira Mose. Haleluya. Gira umuntu umbwira ngo Mose ari mu iterano ntugire ubwoba. Mose ari mu iterano ntugire ubwoba. Bwa mugenzi ngo haracyari umugombozi. Ibyari aba women, ibyari imyaka yanyu, ibyari umunezero wanyu, ibyakwamburisha akaryawe rya mbere. Kare wakoreraga Imana nubwo nta mafaranga yo gufite, ntabwo warebaga ibintu, ariko uyu munsi inzoka. Babwiza ukuri bavandimwe, ndumva ncometse. Bene data, Imana irashaka kwihaniza abadayimoni.
muri Yeremiya haravuga ngo niki gituma ngo mutaza ku isoko nyayo iri original ngo mukajya gushaka amazi ngo mukayashira muri citerne zitobotse. Haleluya. Ngo amazi aturuka ngo aba muri citerne ngo akajya muri zo citerne zitobotse, ugasanga hari ahantu watobowe ntubizi, umugisha wamara kukumanuka ugasanga rero birameneka. Haleluya. Fire week zikaza ariko nyuma y'icyumweru ukameneka, ugasanga umunezero wari ufite muri fire week wagiye. 21 jours zikaza ugafata amasezerano ukajya mu mwuka, reka sinakubwira ukajya mu ijuru rya kabiri, ariko mu kanya gatoya kubera citerne itobotse ugashakisha bya bintu ukabibura. Bene data, Imana irashaka kutuvana mu bintu byo kuzenguruka. Bwa mugenzi ngo muzunguruko irarangiye. Ese nta bantu barambiwe muzunguruko? Haleluya. Ndashaka kubabwira ngo Imana yacu yivuze irakora. Ndashaka n'abadayimoni babimenye Imana sinjashwa. Haleluya abakobwa b'Imana. Yesu ashimwe cyane. Semeni amina. Yesu aguha umugisha mukobwa mwiza. Ngo mukobwa w'i Siyoni ngo arababaye. Ariko ikintu gituma umukobwa w'i Siyoni, mwabonye ko havuze umukobwa w'i Siyoni, bivuga ngo ikintu cyose kije giteza ibibazo cyafekta umukobwa, cyafite umufekta. Haleluya, umugore. Amina. Umukobwa w'i Siyoni, ibi bintu ni ibiki? Baravuga ngo there's no God in Zion. Ese nta Mana iri Siyoni. Ariko ndabizi muri Yesaya 61 haravuga ngo mu byo Yesu yasigiwe hariho kugira ngo ahoza ab'Isiyoni bagize gute, barira ariko ngo anabashirireho itegeko. Nivuga ngo abantu bose barira yaje kubakiza amarira bose nta n'umuvuyemo ku isi yose, ariko bigeze ku bantu b'i Siyoni aravuga ngo ashiraho itegeko ry'abarira b'i Siyoni. Bivuga ngo amarira yacu agomba kugira finale. Agira umuntu umbwira ngo amarira yawe akeneye deadline. Mugenzi ngo bigeze ku b'i Siyoni barira yavuze ngo yashizeho itegeko. Haleluya. Kubarira bose nyine yarahanaguye, ariko bigeze kuri twebwe kuri wirira itegeko aravuga ngo enough is enough, birarangiye. Umwana wanjye yariwe n'inzoka zimwivangamo, inzoka ziza zigaca mu bapartner zibapfuye. Babwira ikintu kimwe bene data, impact si ukugira abantu benshi mu buzima bwawe. Impact ni ukubasha kugira abantu bake ariko b'umumaro. Mugiye ndahagarika. Impact ntabwo ari kugira mega church. Impact ni kugira a growing church. Kandi growing church ishobora kugrowinga mu buryo bufatitse kaba mega, ariko spirituality ari kugrowing. Ikintu Imana ishaka gukora rero, irashaka kudukiza inzoka zituma ibihe byacu bya mbere, ibihe byo kubaha Imana, ibihe byo kugendana na Kristo bibasha kugaruka mu itorero rya Kristo. Allo. Ese mwavuze ngo amina. Impact ntabwo ari kugira sikirisara ahantu hose. Ntabwo ari gufungura churches zigakwira ahantu hose zikamera nka supermarket. Ntabwo ari yo impact. Ariko impact ni kuba ushobora. Haleluya. Ntabwo ari kugira building. Ntabwo ari byo. Ntabwo ari yo impact. Ahubwo impact ni ikintu ushobora kumara mu buzima bw'abantu. Ni kuvuga niyo impact. Impact ni cyo maze mu buzima bw'abantu. Ni kuvuga ngo rero iyi nzoka ije ikarya amahoro yanjye, ikarya umunezero wanjye, ikarya urukundo rwanjye gwa mbere, ibiri hirica impact. Kuko umunezero nizo mbaraga zacu, urukundo duha abantu niyo impact. Sa icyo kintu cyo kirarya uburyohe bwawe, kikaza kikakurya ibihe byawe byiza, kikakurya kwanga bene data, kikakurya materaniro, kikakurya gukunda iteraniro ryera, kikakurya mu ibyo bintu byose, ugasa nkaho uhari ariko udahari. Satani akakubwira ngo ugende ukore presence physique yawe ihabe ariko umwuka wawe ntahabe. Uyu munsi nje kubwira iyo nzoka nyibwira ngo mu izina rya Yesu. Murashaka hano hari ibishushanyo mu bagore cyangwa bashaka ko tubona abagore b'Isiyoni? Ariko mwamvugiye ngo haleluya, n'abakobwa bajya hehe? Satani ni umuspecialiste kugira ngo atwambure urukundo rw'abana bacu, atwambure urukundo rwa societe, atwambure urukundo rw'ahantu turi, tugende gusa tumeze nk'abantu bibishushungwe. Twanze kubishushungwe. Iyo nzoka iraza ikagira umuntu igishushungwe, ukabona umuntu aragenda ariko atariho. Ariko mu izina rya Yesu Kristo hari umuti Galeyadi, hari umuti uri mu bagore, hari umuti ugiye gukiza abamama bihebye, hari umuti ugiye gukiza abakobwa. Haleluya abakobwa b'Imana. Ayaya.
Yesu ashimwe. Muri Mariko, nduva ari Mariko 10 cyangwa se Matayo 10:16. Haravuga ngo behold, Amen, I send you forth as sheep in the midst of wolves. Dore ndabohereza nk'intama ariko hagati mu masega. Ngo ariko mugende ngo mugire ubwenge nk'inzoka. Ko wagize umuntu umbwira ngo ntube nk'inzoka ariko ugire ubwenge nk'inzoka. Ese hari abakobwa n'abamama turi kumwe muri literaniro? Ugende kuko dore nabohereje. Kandi iyi ni Imana idukunda. Ko Mana we, uko Yesu we, uzi ko Imana itatinye gutuma umwana wayo Yesu imukunda ari ikinege, ikamwohereza nk'intama hagati mu masega. Irangije ibikora baze gukora Yesu nka echantion. Yesu arangiza mission. Ariko aravuga ati banza no kuri minyone bizakunda. Banza no ku bakobwa bari hariya bizakunda. Noneho namwe ndabohereje. Yohereza intumwa. Aravuga ati namwe ndabohereje. Mbohereje nk'intama. Umva, ntabwo muri amasega, muri intama. Ariko simbohereje guturana nayo. Simbohereje kugira uruhande. Ahubwo mbohereje hagati yayo. Muzinginga mubyirukane ariko muzasanga muri hagati yabyo. Bazababwira ngo haje umuvuga butumwa ngo ni Firebrand, ngo gihenda basengere ngo murabivamo ariko usange mu gitondo wabigiyemo. Igikuru suku bivamo, ahubwo igikuru no kugira amavuta binesha. Sinzi niba hari umuntu turi kumwe ahangaha. Ese hari umuntu turi kumwe cyangwa ntabwo muhari? Bwira mugenzi ngo hari amavuta ugiye kwakira ukajya utambuka mu masega ariko ntagire icyagutwara. Aya masega niba birivuga ngo mbatumye hagati muri yo. Aya masega mu mbabarire mu rusengero arahari, ku kazi arahari, mu miryango arahari, ni byose ibyo. Turaterana nayo ariko turabizi ko atari bene wacu. Turasengana tukajyana ku igaburo ryera ariko turabizi ko tutajyana i Siyoni. Ese hari umuntu wamfasha akamvugira haleluya muri biteraniro? Mwambabariye mukambera barokore beza, mwambabariye duhana lift nabo ariko si bene wacu. Turasengana tukajyana ku karago ariko turabizi ko atari bene wacu. Ariko kwa dutuye muri zo ntabwo bizatuza kuba intama. Gira umukobwa w'Imana ngo ukomeze ub'intama. Komeza ub'intama. Ntiwemere gutakaza innocence yawe kubera isi. Intama igira innocence. Ntiwemere kuba mukushi kubera isi. Ntiwemere kuba umukobwa w'umurakare kubera isi. Turi hagati mu masega ariko ukomeze unezererwe mu mwami. Turi hagati mu masega ariko dufite amavuta. Dufite amavuta atuneshereza. Dufite amavuta akubita ibyo bintu byose tukabicamo. Ese abantu bajya babicamo bakanesha. Abajya babicamo bakanesha bamvugire ngo haleluya. Bafite amaduka iruhande rwacu. Iyo bacuruje amakanzu bacuruzaga inkweto bahita bahindura bagacuruza ibyo ucuruza, bagakora ibyo ukora, bakigana ibyo ukora. Ariko nta kizababuza kuba amasega nawe ugakomeza ukaba intama. Komeza wibere intama, komeza uhagarare, ntacyo bitwaye. Hagarara ku musozi wawe neza. Yesu ashimwe. Ntacyo bitwaye. Ntacyo bitwaye. Turabana nabo mu manama. Yego. Haleluya. Ariko ndabatumye bana banjye. Yesu ashimwe. Bivuga ngo umukobwa wanjye ahuri ndaza ahuri. Nkunda ijambo riri mu byahishuwe rivuga ngo nzaho mutuye. Ngo niho inzu ya Satani, ngo niho headquarter ya Satani iri. Ngo ndetse n'umugabo wajyaga unyubaha witwaga Antipa ngo yabaga aho ngaho. Haleluya. Ngo ariko aho mutuye ndahazi. Ngo niho na Antiparata wabanjirije byamugenza ngo siwe wa mbere na Antipa yarahanyuze. Ariko abahaguye mbere ntago wozahagwa. Imana yakubwiye ngo hari umugombozi. Ese hari umumama wabwira mugenzi wawe hari umugombozi. Haleluya. Shakisha umuntu zitararya cyane ukibasha kuvuga amena. Haleluya. N'abandi bagirira imbabazi nta kibazo. Haleluya. N'abandi bababarire sibo nibihe. Ariko shakisha umuntu umubwire ngo uyu munsi nta bumara bugusigaramo. Imana yavuze ngo nta bumara busigara muri ako kazi kawe. Nta bumara busigara mu bana bacu. Nta bumara busigara mu bagabo bacu. Nta bumara busigara mu bagore. Nta bumara busigara mu gihugu cyacu. Ya. Gira umuntu ubwire ngo hari umugombozi.
inzoka iri joro y'ibusiku byamugenze ngo y'ibusiku amen. Yohana 3 ku murongo wa 14. Yohana 3 ku murongo wa 14. Kandi nk'uko Mose yamanitse inzoka mu butayu, niko umwana w'umuntu akwiriye kumanikwa. Uwo ni Yesu Kristo, kugira ngo umwizera wese abone guhabwa ubugingo buhoraho. Bivuga ngo iyi nzoka bamanitse mu butayu yari Yesu Kristo. Turabibona muri Yohana 3:14 kugeza ku 15. Nkuko Mose yamanitse inzoka mu butayu, arayimanika kugira ngo abashe kuyihana neza. Haleluya. Yesu nawe yaragiye yambara ibyaha byacu, yambara buri kintu cyose, abwira Satani ngo gezaho. Haleluya. Ndashaka kugira ngo ubwire mugenzi ngo uyu munsi umenye ko ari byo Yesu yikoreye. Bwira mugenzi ngo haracyari umugombozi. Cyari umugombozi. Sinzi wenda umuntu mfitiye message muri iri joro, ariko birashoboka ko yaba ari umwe, yaba ari 4, yaba ari 100, yaba ari 200, ariko ndabizi neza ko bahari. Hari abantu wakira mu buzima bwawe uzi ko ubonye pillars, inkingi, ariko ugasanga uhuye na caterpillars. Kamugenze ngo Imana iraza kukiza kagungu na ntuza babyita ngo iki? Amen. Kagungu na nzukira nabizukira n'ibintu byose. Amen. Shaka kuba ari insect yinjiye, sinzi aho yinjiriye ariko igutera kubyimba. Shaka kuba yaraje imeze nk'ikimashini kirimbuzi. Haleluya. Uzi ngo wakira ikintu kije kukubaka, ariko ugasanga uhuye n'ikintu kirimbuzi kigusubiza aho wavuye. Haleluya. Haleluya. Hari ibintu bikumonitoringa buri munsi, bigashaka kumenya ko wanezerewe mu Mwami, wasetse. Ariko uyu munsi I'm here, ndahagaza. Bere data, ntabwo Bibiliya avuga ngo muhangare Satani nawe azabahunga. Igihe cyo kugira ngo abakristo batinye Satani kirarangiye. Amina. Haleluya. Reka tuhasome kubara 21. Kubara 21:6 kugeza ku 9, murahabona amakuru y'inzoka. Kadusome mu izina rya Yesu. Haravuga Uwiteka yohereza mu bantu inzoka z'ubusagwe butwika zirabarya. Abantu benshi bo mu Bisirayeli barapfa. Abantu basanga Mose baramubwira bati twakoze icyaha kuko twavuze Uwiteka nawe nabi. Ariko hari abandi bari kuribwa n'inzoka atazi n'icyo azira. Havuga ati yakomana ko nubashe inzu yawe, ko nubashe, ko nakoze ibintu bikwiriye, ariko izi nzoka ziranshaka hizwi. Izo nizo zitagomboka. Amina. Ugakora amategeko y'Imana, ugakora ibintu bishoboka byose. Kagereza kuba umukobwa ugisiyoni, wenda no gutatunganya byose, ariko ukumva uri kugerageza. Saba Uwiteka adukuremo izi nzoka. Mose arabasabira ku 8. Uwiteka abwira Mose ati cura inzoka isa nizo. Isa nizo. Kira umuntu umbwira ngo Uwiteka ari gucura inzoka isa nkazo. Igipimo cy'ubugome bagukoreye, Imana igiye kugucurira inzoka zisa nazo. Ariko hari umuntu wambabarira. Gira umuntu umbwira ngo Imana yo kabyara uti isa nazo, uti copy conforme. Haleluya. Ese hari abakobwa bazi kuvuga amen muri iteraniro. Gira umuntu umbwira ngo isa nazo, igiye kugucura isa nazo. Uza abarozi bakurogaga bagiye kuvuga ngo uriya mugore ni umusataniste. Ntabwo ari ukuri umusataniste, nuko Imana yabacuriye inzoka isa nazo. Bakavuga ngo wa mugore noneho ntabwo mumuzi kuko imihurura twaramugwanyije biratunanira. Ye ni umusataniste. Ye ahubwo Yesu yabacuriye inzoka isa nazo. Abagutwaye abana baba bakabatwara ubwenge bagatsindwa, ariko uyu munsi Imana aza kubacura inzoka zisa nkazo. Haleluya. Gira umuntu umbwira ngo haracyari umugombozi, haracyari umugombozi. Simbuka umuntu uri iruhande rwawe
yashinze igicaniro umubwira ngo haracyari umugombozi. Muri iri joro mu bagore bakimihurura Imana iravuze ngo haracyari umugombozi. Baguteje imyenda, baguteza amadeni, baguteza ibintu bitandukanye, reka ibacure inzoka zisa nazo. Igiye kugukorera ibitangaza, igiye kuzana indi proje, igiye gukuramo ibihombo. Imana igiye gukora ikintu kidasanzwe. Bavuga ngo wa muntu ahubwo ubanza ari umugome. Ntabwo ari ubugome, nuko bakurishije inzoka. Inzoka zarakuririye mu butayu, ariko Uwiteka aravuze ngo don't worry, hari inzoka iri gucurwa, hari inzoka iri gucurwa, hari inzoka yamaze gucurwa mu myaka 2000 bishize. Biramugenze ngo iya 2000 ans Yesu yahindutse inzoka ku musaraba. Haleluya. Ku musaraba, ku musaraba, ku musaraba Yesu. Haleluya. Yesu we ako wahumurije uwo mukobwa umuguti humura ibyo bintu bagukoze. Hari abantu bari muri iteraniro Imana igiye kugukiza inzozi mbi, igiye kugukiza akaga, igiye kugukiza ibyo warotaga mu nzozi, igiye kugukiza izo nyama wararagurya. Imana irange ngo humura, hari inzoka yagucuriwe kugira ngo ibashe gukuraho ubwo buriganya. Bakoresheje uburiganya mu kukurwanya, ariko Imana nayo igiye kubarusha uburiganya. Wavuze ngo haleluya. Dieu est bon. Imana ishimwe cyane. Imana iri kumwe natwe bakobwa beza, ntabwo izadusiga na hato. Il combattra pour nous. Jésus combattra. Il combattra pour nous. Puissant guerrier, fort dans les combats, il combattra pour nous. Puissant guerrier, puissant guerrier, fort dans les combats, il combattra pour nous. Umuntu wese warebaga akarebaho inzoka yamuriye, akireba bacuza inzoka, yarirebaga agapfa. Ariko Imana irababwira ngo ureba kuri iriya nzoka, Mose aravuga ati ureba iriya nzoka. Bivuga ngo if you look up, don't just look down, just reba hejuru. Nureba hejuru kuri umusaraba urakira. Ariko nureba ibyakuriye, ukareba bakuvuze, ukareba bakugwanyije, ukareba bishe umushinga wawe, urapfa. Ahubwo kugira ngo ukire, reba umusaraba. Kira umukobwa umbwirira ngo abaguhemukiye barahari, ariko hari Imana igiye kugutabara ku musaraba. Sinzi niba ndavugana n'abantu muri iri teraniro, sinzi niba ari abakobwa b'abanyamwuka bari muri iri teraniro. Bwira mugenzi ngo humura, hari inzira yoroshe cyane yo gutabarwa. Uwiteka abwira Mose ati cura inzoka isa nazo, uyimanike ku giti cy'ibendera, maze uwariwe n'inzoka wese nayireba arakira. Mose acura inzoka mu miringa, ayimanika ku giti cy'ibendera. Uw'inzoka yariye yareba iyo nzoka y'umuringa agakira. Abisirayeli barahaguruka, nuko abawimeni bagiye guhaguruka. Bwira mugenzi ngo uhagurutse muri iri teraniro nta bumara bukikurimo. Ese murakundana? Mumbwire ngo uhagurutse muri iri teraniro, ibyawe by'abari barakunyaze bigarutse. Uhagurutse muri iri teraniro, amahoro yawe agarutse. Uhagurutse muri iri teraniro, yo ugiye kunezezwa n'agakiza. Barahaguruka aba women this way n'aba girls impact, barahaguruka baresha inzoka, barahaguruka bajya muri retraite, barahaguruka bajya kunezererwa mu mwami, barahaguruka basubira muri korali, barahaguruka bongera gushigikira umurimo w'Imana, barahaguruka bongera kujya mu madepartement bafite imbaraga. Kira umuntu ngira ngo turahagurutse.
mubwire ngo hari umuti uri Galeyadi, muri women hari umuti, muri Kristo Yesu hari umuti. ariko mwagiye mu prophétique koko. Yesu ahabwa icyubahiro. Muri abanyedini cyangwa se muri abanyamwuka? Bwira umuntu umbwirira ngo haguruka muri iri teraniro. Hari igihe wibaza niba ari abanyedini. Yesu ahabwa icyubahiro. Mubwire ngo uyu mwanya urahagurutse, kandi numara guhaguruka uragenda. Haleluya. Ngo bamaze guhaguruka babamba amahema yabo. Genda ubambe ihema ryawe. Nawe ugiye kubamba ihema muri uyu mwaka. Business yawe igiye gutangira. Nawe ugiye kubamba ihema muri uyu mwaka. Ibyawe byawe byaragiye bigiye kugira stabilite. Ngira ngo haguruka ubambe ihema. Yesu ashimwe cyane. Yesu nashimwe. Bene data, mwe gusubira inyuma. Hanze ni habi, ariko muri Kristo ni heza. Amen. Dawidi yaravuze ngo Mana rero genda kuzi, hanze ndahasi. Aho kugira ngo nzagwe hanze cyangwa se ngwe mu maboko y'abantu batakebwe. Ibifuti byanjye ndabizi, ariko rero sinzagwa hariya hirya, nzigwira muri wowe. Ariko agira umuntu umbwira ngo igumire muri Kristo Yesu. Nzagwa muri wowe. Uzi impamvu yazo bazagwa muri yo? Kuko azi ko Imana yacu itinda kugira gute? Kurakara. Igira imbabazi ibihumbi. Abatira kugira ngo ngwe mu banyamushiha, ngwe muri ariya masega. Nzagwa muri wowe. Iri joro haguruka ujye kubamba ihema. Ese urifuza ko ihema ryawe ryongera kubambwa? Buri muntu wese urahanga afite ihema. Ushobora kuba ari reputation yawe bangije. Ndashaka kukubwira, iyo igihe cyo kwangirizwa reputation gihari, ntacyo wabikoraho. Ugerageza gushaka gusobanura no kwereka abantu, nta kintu byakora. Ariko iyi Imana yongeye kugukiza inzoka, iri kubambira ihema. Ngo Abisirayeli igihe bari mu rugendo, ngo yabatwikirije ihema rye. Biramugenza wa mugani si shitingi, yabatwikirije ihema rye. Amina. Ibabambira amahema. Igiye kukubambira ihema muri uyu mujyi. Igiye kukubambira ihema mu bantu baguhekenyeye amenyo. Igiye kukubambira ihema mu bantu bavuze ngo uyu mujyi ntabwo uzawuturamo. Abantu baguteza iminsi n'uyu munsi bari bagitegereje. Harimo bakeya bakigutegereje. Baravuga uzasubira mu Bwongereza, ariko siko bizaba. Ariko agiye umuntu umbwira ngo Imana igiye kukubambira ihema. Hari abantu mbona ahangaha bahawe iminsi, ariko Imana irakubwiye ngo ugiye kureba. Igiye kukubambira ihema. Yesu ashimwe cyane. Ngira uriya Josiane, haleluya. Yesu ashimwe cyane. Gira gutya, iraza kuri kubambira. Iraza kuri kubambira. Uwiteka Imana irambwiye ngo mu myaka 5 iri imbere uzaba umugore udasanzwe, ariko mu buryo bw'umwuka. Kubifatitse byo biryaje, byo si kibazo. Haleluya. Ariko mu buryo bw'umwuka uzahagarara ubwira abantu imirimo y'Imana. Humura. Inzoka zijya zibesha zikajya ngo zirakurangisha, we irebere gusa hejuru. Harimo hano inzoka zariye abantu financially mu buryo buteye ubwoba. Muhaguruke dusenge.